navukiye hano i Kigali precisely hariya i Jari. Niga amashuri yanjye abanza hariya muri Sainte Famille hano i Kigali. Hanyuma amashuri abanza nk'uko byari bimeze kera ku gihe cyacu, twigaga kugeza mu mwaka wa 5, hanyuma mu mwaka wa 6 yari mike cyane mu gihugu. Ubwo no kuva ku mwaka wa 6 nawukoreye i Rwamagana. Hanyuma yaho nza gukomeza amashuri makuru. Amashuri makuru nayabanjirije i Kabgayi, aho nize nanone mu mwaka wa 7. Hanyuma nkomeza muri college, turabambere ndi mu bambere batangiye college Saint André mubona hano i Kigali. Nyuma yaho ubwo hari mu gihe cy'ibihe bitoroshye mu Rwanda, intambara za politike zaratangiye, imyuka mibi yaratangiye, ariko hagati y'aho ngaho naje no kugira vocation njya mu bihayimana, nabaye umufurere wa Yozephiti. Ubwo ndavuga muri make, ntabwo navuga iby'ubuzima bwanjye ngo birangize mu gihe gitoya mfite. Nabaye mu Yozephiti mu myaka igeze hafi 8. Andi mashuri secondaire rero ubwo ndangije icyiciro cya mbere cya college Saint André, nagiye muri groupe scolaire. Groupe scolaire ntabwo nashoboye kuharangiza kuko intambara zari zitangiye, umwuka mubi mu Rwanda wari utangiye kumera nabi cyane. Ubwo byabaye ngombwa ko mva mu Rwanda nkomereza amashuri yanjye muri Uganda, ahantu hitwa Kisubi St Mary's College i Kampala, donc hafi ya Entebbe. Nyuma yaho naje gukomeza amashuri mu Bwongereza, aho naje kumara hafi imyaka 3. Nyuma yaho nkomereza nanone amashuri mu Bubiligi, aho nize amashuri technique, ndangiza école technique bita école scientifique industrielle. Birangije njya muri université i Louvain mu Bubiligi, aho nize chimie nk'uko bivuze igitangira. Ndangiza licence muri chimie. Ndangije licence muri chimie, ngaruka muri Afrika nza kwigisha muri petit séminaire y'i Burundi Kanyosha, ariko nkabifatanya no gutanga umusanzu mu ishuri ry'impunzi bitaga ngira na n'ubundi ko ryitwa d'ailleurs Saint Albert byabaga i Bujumbura, kuko icyo gihe twari dufite twese umugambi duhuje wo kugira ngo dutange umusanzu, guha amahirwe urubyiruko rw'Abanyarwanda bari hanze y'u Rwanda kuba bashobora kwiga. Kuko muri iryo shuri ryari ryaratangijwe muri Congo, ritangizwa nanone n'Abanyarwanda bari impunzi, bagamije ko urubyiruko rw'abana babo nabwo rubona mu buryo bwo kwiga. Iryo shuri mu ntambara zo muri Congo riza kwimurirwa i Burundi. Biba ngombwa rero yuko Abanyarwanda, urubyiruko rw'Abanyarwanda rwose rwigaga hirya no hino, rwari rufite inshingano. Uwarangizaga wese mu buryo butandukanye, yatanga amafaranga, yatanga umusanzu wo kwitanga akajya kwigisha, twagombaga gutera inkunga iryo shuri. Igituma ntinda aho ngaho ni ukugira ngo bibere n'umwanya urubyiruko rw'igihugu cyacu ko kubirebana no kwigira k'urubyiruko, kubirebana no gutegura heza hazaza habo, kubirebana no gutegura heza h'igihugu hazaza hejo, ibyo byose bigendana n'ubushake. Ubwo bushake kandi akari bwo bwubakirwaho ubushobozi. Ni ukuvuga ngo icyo urubyiruko rushatse kugeraho icyo ari cyo cyose rubifitiye ubushake, ubwo bushake bwubakirwaho ubushobozi kandi icyo bushaka rukagerwaho. Iryo shuri nakubwiraga ry'impunzi Saint Albert ryatangiye ridafite amikoro na busa, ritangizwa n'Abanyarwanda bari mu mpunzi badafite amikoro, uretse abantu bakeya babagira neza hirya no hino batanga utuntu tudashyitse natwo, ariko twateye inkunga. Uruhare rwinshi rwabaye urw'urubyiruko rw'Abanyarwanda bari hanze y'igihugu. Urumva kurangiza universite ukajya kwitanga ukigisha udahembwa ni ubushake bukomeye cyane. Ibyo rero byafashije urubyiruko rw'abana b'Abanyarwanda kwiga,
abenshi barahize, abenshi baharangirije amashuri, banaharangiza bazi ubwenge cyane, bajya muri za universite ari i Burundi, ari iz'i Burayi no cyangwa se mu bindi bihugu, kandi bazirangiza neza cyane. Uru ni urugero nagira ngo urubyiruko rwacu rwakubakiraho, kugira ngo rufashe gutegura aheza h'igihugu hazaza, kuko abo bateguriwe muri iryo shuri bagize uruhare rukomeye cyane, ari mu gihe cyo kubohoza igihugu, ari no mu gihe intambara yo kubohora igihugu irangiye, twinjiye mu buyobozi noneho buganisha kubaka u Rwanda rushya. Abo banyarwanda bize muri iyo koleje bagize uruhare rukomeye cyane. Nyuma yaho rero naje gusubira mu Bubiligi, njya gukora doktora yanjye PhD. Nkora PhD nayikoze imyaka 5, hafi hagati y'imyaka 5 n'imyaka 6, ndayirangiza muri physical chemistry nk'uko wabivuze. Nyirangije ntabwo twashobora gutaha mu Rwanda, icyo gihe twari tutaranatangira intambara yo kubohoza igihugu. Ubwo hari muhe mwaka? Narangije PhD yanjye muri 75 irangira, ariko ngira ngo hari mu kwezi kwa 9 muri 75. Ndangije PhD yanjye nza kwigisha muri universite yo muri Zaire icyo gihe ariyo twita ubu ngubu Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nigishije chimie, mu Kinyarwanda ngira ngo babyita ubutabire. Nigisha donc chimie organique na chimie physique, ariko nari base i Bukavu muri SP Bukavu, ariko natangaga n'amasomo amwe n'amwe mu za campus zitandukanye, haba muri Zaire cyangwa se no mu bindi bihugu. Ubwo nagumye aho ngaho nkomeza kwigisha no gukomeza gutera inkunga, ariko mu burezi bw'urubyiruko rw'abanyarwanda bari hanze. Icyo ni ikintu nagira ngo ngarukeho, kuko mu buzima bwanjye nkiri mutoya n'ubu ngubu nkuze, ikintu cyashishikarije cyane ni ugutera inkunga urubyiruko. Ni nayo mpamvu nyuma yo kurangiza PhD yanjye nashobora kujya gukora ibindi byose. Nashobora kujya muri za industry, nashobora gukora ibindi. No mu Bubiligi hari abashatse kumpa akazi, hanyuma mpakora akanya gatoya, ariko mpita ntaha muri Afurika. Ikintu cyari kinshishikarije ni ugutegura urubyiruko, ni ugusangiza urubyiruko n'ubwo bumenyi nange nari maze kugira. Nubakiye aho ngaho rero, nshingiye n'aho ngaho, nuko intambara yo kubohora igihugu itangiye. Ariko na mbere yaho muri za 87 igihe abanyarwanda batangira kwisuganya no kugira ngo batangire kuganira ku buryo bahuza ibitekerezo, baganisha kureba ukuntu batanga umusanzu mu kugarura amahoro, mu kugarura ituze mu Rwanda. Ubwo byatangiye muri za 87 igihe cya RPF yatangiraga. Ubwo nanjye nk'urundi rubyiruko rundi ntabwo natanzwe, nanjye nahise mbyitabira, tubijyamo, turabikora, tubikorana n'abandi. Ubwo nakoreragaho narindi muri Kongo, ariko ngakorana na bagenzi banjye bandi bari i Burundi. Nyuma yaho intambara itangiriye yo kubohora igihugu, nanone ibikorwa birakomeza, tubigiramo uruhare twese dufatanije ku buryo bunganiranaga. Intambara yo kubohora igihugu irangiye, dutaha twese mu Rwanda. Dutaha dufite imigambi yo gukomeza ibikorwa twari twaratangiye dufatanije twese. Dufite umugambi wo kugira ngo dufatanye n'abanyarwanda komora igihugu, kuko igihugu cyacu cyarakomerekejwe n'amateka mabi, aragikomeretsa kugeza ku Kaburembe, kugeza igihe tugize jenoside yakorewe Abatutsi. Kugira ngo ni igikorwa kibi cy'indengakamere mu mibereho y'abantu, mu mibanire y'imiryango, mu mibanire y'ibihugu. Ubwo rero
twagarutse dufite umugambi wo gutanga umusanzu. Ni muri urwo rwego nanjye ntashye ubuyobozi bw'igihugu bwari bumaze kujyaho bunsaba kujya gusanasana, gutunganya, kureba uko ikigo cy'ubushakashatsi kitwaga IRST icyo gihe cyashobora kongera gutangira. Ndagenda njyayo, ntangira gufatanya n'abandi banyarwanda bari batandukanye batashye, bari babifitiye ubushobozi cyangwa se bari barakoze mu bushakashatsi mu bindi bigo byari byo hanze y'u Rwanda. Mfatanya n'abandi banyarwanda bari basigaye mu Rwanda, abarokotse bacitse ku icumu, abandi banyarwanda bari mu Rwanda. Muri icyo gihe twari dutangiye gusanasana ibyangirijwe byose. Ikigo cy'ubushakashatsi rero natangiye kukiyobora nyine muri icyo gihe, dukora ibishoboka byose, turagisana, birakorwa. Naje kukivamo mu 2004 nk'uko wabivugaga, wabyibusaga, bamaze kunsaba kuba umuyobozi wa Kaminuza Nkuru y'u Rwanda. Ubwo nibwo nahaye abari bamaze gushyirwaho kugira ngo basimbure, bahereza ibyo twari tumaze gukora kandi bakomerezaho, kandi ibintu birakomeza bigenda neza. Ubwo ariko hagati mbere yo kujya muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda mu 2003 ubuyobozi bw'igihugu bwansabye ko nayobora komisiyo y'igihugu y'amatora. Yari ifite inshingano zo gutegura amatora ya referendum, amatora y'umukuru w'igihugu, amatora y'inteko ishinga amategeko, amatora y'inzego z'ibanze, ayo yose agamije gufasha igihugu gusohoka mu nzibacyuho no kugira ubuyobozi bushingiye kuri demokarasi, nk'uko iyo ntumbero nshya yo kuyobora igihugu yari yemeranyijweho n'abanyarwanda muri rusange. Nyobora komisiyo y'igihugu y'amatora kugeza mu 2000 hafi na 11, ariko hagati aho nyine muri 2004 nibwo nagiye muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda, nza kwivamo mu 2006 ishira, njya mu kuyobora KIST. KIST aho naje kuvamo mbere yuko njya muri Sena. Ubuzima bw'umuntu ni burebure, ntabwo umuntu yavuga ibyo yakoze byose umunsi ku munsi, rimwe na rimwe umuntu adashobora no kuba akibyibuka, ariko ngira ngo iby'ibanze navugaga ni ibyo ngibyo. Ariko noneho nabiganisha n'icyo iki kiganiro kigamije, ni ukugira ngo n'urubyiruko rutwumva, urubyiruko rudukurikira, rushobore kuba muri izo nzira abantu batandukanye baba baranyuzemo, nabo kuba babona inkingi bakuririraho, cyangwa se ibitekerezo byabafasha, cyangwa se ingero bakwifashisha nabo biyubaka, ariko cyane cyane biyubaka bagamije kubaka igihugu cyabo. Ku buzima bwawe hari aho wavuze ko wigeze kwiha Imana uwo mufureri, byagenze bite kugira ngo ubivemo? Kwiha Imana, umufureri ntabwo ari umupadiri, ni abarujije bagira amasezerano yo kwiha Imana. Igihe rero wumva bitakikurimo ukabiva mu gasezera, ariko cyane cyane kubinyerekeye nagira ngo rwose ubwire yuko nabyo wenda hari icyo byafasha. Kubinyerekeye ntabwo nari mfite igitekerezo cyo kubivamo, kuko nabigiyemo bikunze kandi bishaka, kandi nabyo icyo byari bigamije, igituma nabikundaga, nuko abafurere b'Abayozefiti vocation yabo ya mbere ni ukwigisha urubyiruko, ni uburezi. Urumva rero ko nakunze uburezi kuva kera, nakunze kwitangira uburezi kuva kera. Ntabwo rero iyo mpamvu yanjyanyeyo ntabwo yari yakavaho, ariko noneho icyanteye n'imbaraga zo kuvamo cyane, ariko ngakomeza n'igitekerezo cyari cyaranjyanyemo, nabwo maze kuvamo naragikomeje, kuko nk'uko nabikubwiye nakomeje gukora ibikorwa bitandukanye ku bijyanye n'uburezi. Nuko ngeze i Burundi,
nigisha mu seminari ntoya ya Kanyosha i Burundi, kandi aribwo nari mfite na gahunda yo gutanga umusanzu muri college Saint Albert y'abanyarwanda b'impunzi. Musenyeri w'i Burundi n'abapadiri bo mu seminari bashatse kumbuza kujya kwigisha muri college. Bambwira yuko ntagomba kujya kwigishayo, ngomba kwigisha mu seminari gusa. Hanyuma mbasobanurira impamvu ngomba kujya kwigishayo. Mbabwira yuko igihe cyose nzaba narangije gahunda mfite mu seminari, ngomba igihe gisigaye kugikoresha no gufasha abandi, no gufasha urundi rubyiruko rutari mu seminari, cyane cyane urubyiruko rwa bene bacu b'Abanyarwanda bari bafite ibibazo bijyanye no kwiga. Ibyo rero tugirana ikibazo hagati yanjye nabo, batabyemera, ariko kandi ntemera ibyo bambwira nanjye. Biza kuvamo rero kubyara amahitamo, mpitamo yuko aho gukomeza gukimbirana nabo cyangwa se gukora ibyo ndimo ntabikora neza, nanone mpitamo kubivamo kugira ngo negukire icyo nari mpisemo kijyanye no gufasha n'abo ngabo nabo bari bakeneye ubufasha. Muri make bakubuza kubera ko wari umufureri, bumva bagufiteho uburenganzira bwose. Niyo mpamvu.